izina rya Yesu duhamagaye Imana data wa twese elela zodista eno ya zodreta ya zobrere shanosta imando turakwinginze Uwiteka Imana ikomeye cyane uha umugisha buri muntu wese ukora n'ibyo uvuga ukwiye kwegera Imana nshuti yanjye mwene data. Imana yambwiye ngo nze mbabwire ngo nimube maso kandi musenge mwegere ibihe byo gusenga. Imana irambwira ngo ninde wababujije ko kera ngo mwasengaga mukagira ibihe byo gusenga no kwegera Imana mukiyiriza mukagira iminsi 2 cyangwa iminsi 3 mugasenga Imana ikabana namwe, ngo ninde wababujije gusenga. Elelezo distaya bibihe bimeze gutyo kwe kwegera Imana. Nyankunda kubwira abantu ngo ni ibihe misi y'umugoroba ukwiye gusenga, ukwiye kwegera Imana, kandi gusenga Imana bireba buri muntu. Wabonye imodoka ubu ngubu, wabonye botike runaka, wabonye imangazine runaka, warashubijwe waradamaraye, ntabwo ukibuka ko gusenga bibaho. Imana yambwiye ngo ninze nongere mbibutse mbabwire ngo mwongere mugire ibihe byo kubana n'Imana. Niko Imana yambwiye ngo abari ko nkubwira wa mugabo we, wa musore diaspora, Imana irambwiye ngo yabagiriye neza ariko ntimugifata n'isaha nimwe. Imana irambwiye ngo niyo mugiye kuryama ntimukibuka no kuvuga data wa twese. Imana irambwiye ngo nimwongere ibihe byo gusenga kandi mujye musenga mwiyirije ubusa. Niko Imana yavuganye na umaze iminsi uri kure y'Imana, umaze iminsi uri mu bintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko ibyo bintu bidahesha Imana icyubahiro. Ndagira nkubwire ngo niwongere wegere Imana, niwongere ubane n'Imana, kandi gusenga kwawe usenge wiyejeje, usenge witunganyije, kubera yuko Uwiteka ari kumwe n'abantu bari maso. Abantu basinziriye, abantu batari maso, abo ngabo ntabwo Uwiteka twabakijijwe twemeye n'isoni zawo niyo tuneshere. Reka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana ndetse n'imigisha yatuka kwiteka Imana. Nshuti muvandimwe dukunda kandi ugakurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Reka tuvuge ngo ineza y'Imana nibane nawe kandi umugisha w'Imana uko ndetse n'abawe bose aho herere hose rero, hafi na kure, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba n'uburengera bwaryo. Reka twese mwese twizere ko mutwumva kandi mudukurikiye muri kano kanya. Reka tubone ko kubabwira rero ngo Imana y'amahoro bagire neza, kandi tubabwire ngo umubiri n'ubugingo birarindwe bitazabonekaho umugayo kugeza ubwo Kristo azagaruka. Ngize umugisha rero ukongera kubona umukozi w'Imana Samuel. amahoro aho neza mura turakora mu kirimo izina rya Yesu, akwikije mu izina rya Yesu Kristo. Suza abakunzi b'Umusaraba TV, nako no muryango bo turabashuje inshuti zacu bene data, abari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru, aba diaspora muri rusange, mwese turabasuhuje. Abari ku mugabane wa Afurika, umugabane w'Uburayi, n'ahandi mwese, amahoro y'Imana bane namwe, turabakunda cyane. Amen. Umeze neza? Meze neza. Ubugingo ni buzima? Ubugingo ni buzima. Akeye ariko nagari cyane. Abantu batukurikiye bari kubibona rwose, abona ko ukeye, uri gutemba itoto. Ni Yesu ubikora. Ega niyo ubugingo ari buzima muri by'umuntu tubibona kabisa. Aya muntu ajyaga nagakosa ajyaga ngo nibakubaza ngo kuki ugenda wishimye ngo uzabwe uti ni Yesu wangiriye neza. Dushimye Yesu ko byose arawujya ubikora kandi bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Amen. Andi makuru y'iminsi? Makuru ni meza. Turashima Imana. Uwiteka aracyari kumwe natwe, aracyaturinze. Yego. Iminsi Uwiteka nyine genda yiturindiyemo nubwo bitabyoroshye, ariko
Yesu agenda abana natwe uko bwije n'uko bukeye. yego kugira ngo mwiza tumujya mu bundi Kabisa kabisa. tugeze mu minsi ubona ko ibyahano biri kugenda bisohora na Paul yabivuze ati byabivuze kandi ukabona ko ibyahano kuko tubirimo tubikanagiyemo iyi minsi noneho muri gusenga gute ese ijuru riri gutangaza ahe makuru muri ino minsi iyi minsi ikintu cya mbere cyo nabanza kuvuga nuko nubwo ubona iminsi imeze gutya akaba hari izisaga tumaze iminsi insengero zafunzwe n'iki ikintu cyo nabwira buri muntu wese utwumva ni uko umuntu burya ntabwo yabura aho asengera kandi burya urusengero rwa mbere ruri mu mutima w'umuntu burya umuntu yajya no mu cyumba cyiwe cyangwa se mu nzu iyo ari yo yose arimo akaba yakihererana n'Imana kuko gusenga no kuganira n'Imana. Yego uri mu bantu ba mbere nakibahano yuko insengero zigiye gufungwa tukabona nta nubwo bishoboka twanareba dupimisha amaso yacu tukabona naho byaturuka ariko kandi birasohora insengero zirafungwa bahera no kurwanya urabyibuka ndabyibuka biruka numbwira ati ubuhanuzi nahanuye bwahereye iwacu yego ese biya bintu mubihanura icyambere mwabonaga ko ari ukuntu hanura ibintu yego akabona wasura mu bintu akavuga ati ibintu undi manuye ibintu bizaca hehe icyo ni kimwe yego mwabonaga bizaca icya kabiri ese mwabonaga nizifungwa bizaba bimeze bitya yego mbo uko twabonaga insengero ko nabibonye muri ririya yerekwa nagize nabonaga ko insengero mu gufunga kwazo nabonaga ko hazabaho ibihe bizaba bikomeye kandi ibyo bihe bikazaba biruhije ku bw'uko nabonaga abantu bagwa cyane mbona abantu basubiye inyuma cyane ariko nibyo duhora tubwira abantu iyo tubinginga ngo bubake kuri Kristo bamwegere burya gusenga ni ubuzima kandi gusenga burya iyo umuntu asenga abeshaho n'isi muri rusange ubwo rero ni ukuvuga ngo muri ruhande rwanjye nabonaga abantu bagwa benshi rwose ariko abantu ntago bagakwiye kugwishwa n'uko insengero zafunzwe abantu bagakwiye kwegera Imana nubwo buri muntu yaba ari mu nzu ye cyangwa se akegera n'ahantu ntago yabura ahantu yasengera ubwo rero ntabwo abantu bagakwiye kwitwara uko bari kwitwara ubu ngubu yego abantu ntabwo bakwiye kwitwara gutyo ariko se njya nibaza ikibazo ntabwo ndakibonera igisubizo umuntu ugwishwa nuko insengero zafunze ubundi aba yari umukristo ntabwo aba ari umukristo aba ari kwa kundi nyine aba ari ukugwiza umurongo ari ukugira nyine idini cyangwa se itorero ribone ko yanditse mu gitabo cyaryo ariko ntabwo aba ari umukristo kuko umukristo nyamukristo no mu mapfa akomeza kuba umukristo yego umukristo nyamukristo no mu mapfa akomeza kuba umukristo yego ijambo ryiza cyane rwose umukristo no mu mapfa agomba kuguma niyo mpamvu muri yavuze ngo ngende umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa yego ariko hari iminsi ndi kubona iyi minsi rero imeze nk'iminsi iri kugamburuza abo twita abakristo yego reka tuyite umunzani yego sinzi nimba wenda njye ubibona ntago mbizi uyu munzani uri kubona abakristo bahagaze bate muri iyi minsi abakristo bose ndabyumva urabona hagaze gute kuri uyu munzani uyu munzani umukristo abakristo muri rusange uyu munzani ntabwo bari kuwuhagararaho ngo bakandagizeho amaguru yabo yombi umukristo ari gukandagizaho ukuguru kumwe ukundi akagutendeka ntikugereho ariko ikintu nabwira buri mukristo wese kandi iyo tuvuga umukristo ni uruhurirane rw'amadini yose yo mu isi rero bagakwiye guhagarara ku munzani bakabwira Uwiteka bagasenga Imana ikabana na buri wese
nibyo byaba byiza. yego harimo karimo nubwo ntakazi nzanya ngo birashoboka ko twanezerwa mu bihe byose no mu makuba niko umukristo ukura ameze azanezerwa iteka ryose. Amen, amen. maze hajye nzaririmba nanjye. Niko bimeze. Birashoboka ko twanezerwa ariko sinzi ikibazo njye nibyo mba ndi kwibonera byanjye. Yego. Abantu muri iyi minsi muri rusange turi gushaka kubaho mu bihe mu bintu mu buzima buryoshye gusa. Yego. Ariko twagera mu bihe bikomeye ugasanga dutangiye kwihakana Imana wese Imana niyo yavuze ubundi. Hari ijambo rivuga ngo mbese imfatiro zisenywe umukiranutsi yabigenza ate? Ubundi umukiranutsi yabigenza gute muri ino minsi? Umukristo yitware gute? Ubundi umukiranutsi imfatiro iyo zishenywe z'umukiranutsi Bibiliya iravuga ngo umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Rero ubuzima budafite kwizera ntabwo aba ari ubuzima, ubwo buzima buba bunaniwe. Umukiranutsi akwiye kurangwa no kwizera, akwiye kurangwa no gukomeza ndetse n'abandi. Kandi ntabwo ushobora gukomeza abandi nawe ubwawe udakomeye. Rero umukiranutsi umuntu w'Imana akwiye gusaba Imana ikamuheza imbaraga zo gukomera no mu bihe bikomeye. Yego. Yego. Niki kirabakomeza none? Ikintu kiri budukomeze nta kindi ni ukwizera Kristo, kwizera ijambo ry'Imana, gusenga no mu gihe wateshutse, kuko turi mu isi tudufasha igihe mu ntambara niko Bibiliya ivuga, kuko duhura n'ibitugerageza byinshi. Ikintu dukwiye kumenya ni ugusoma ijambo ry'Imana, ukizera ijambo ry'Imana kandi ugasenga. Ni ugusenga ari ijambo mujya muvugana ko ni mu byanditswe ngo hari igihe kigiye kugera buri wese agatungwa nayo yasenze. Yego. Nje ndi kubona ari Imana kugiye itegura abakristo ahubwo cyangwa se nk'uko yategura abakristo kugira ngo kigende tutaziye kizabera tukigeramo abantu bazaye barabyitoje. Niko bibona? Niko bimeze rwose. Turi kubyitwaramo gute ko biri kuza kugira ngo igihe kikuza ngo dushyire mu myitozo ubwo tugakarata imyitozo twese. Ikintu nabwira abantu bose batwumva nuko njyewe Dawidi niwe wavuze ngo njyeweho n'inzu yanjye nzakorera Uwiteka. Rero nashishikariza buri muntu wese kugira ngo anambe kuri Kristo, agire ibihe byo gusenga, abane n'Imana, ntabone yuko ibisi imukomere cyangwa se bihahagazemo ngo agamburure, ahubwo niyegera Imana kugira ngo Imana ibane nawe. Naho njyeweho nikomeje ku Mana kandi nta gahunda mfite yo kuyirekura. Amen. Amen. Ijambo ryavuze ngo nugambura mu makuba gukomera kwawe kuzaba ari ukuhe. Mu migano akavuga ngo unamba kuri shebuja uwo niwe uzashibwa kandi uhinga umutini no uzajya ku mbuto zawo. Reka tugushimire kandi tubwire n'abantu bose bakomeza kurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Tugiye kwinjira mu gice cya kabiri kirimo ubutumwa Imana ibashyize ku mutima wawe. Amen. Cyane ko twari dukumbuye no kukumva no kumva ijwi ryawe. Shimye Imana ko yabyemeye. Dukeneye ko udupfungura no kugaseka Imana yashyize ku mutima wawe. Reka tugusabe urasenga Imana nurangiza kunga kuyobora uragenda uko ngoko. Uwiteka Mana yaremye ijuru n'isi, niryo zina ryawe. uri se w'umwami wacu Yesu Kristo. Witwa Imana Data wa twese mwiza. Uri rurangiza rwa burundu, uri Imana y'amasezerano. Uri Imana yo kwizerwa. Uko wahozeho kera n'uyu munsi wa none ni kuri. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, wera wa Isiraheli, wera w'imbaraga nyinshi. Muri uyu mwanya turakwinginze cyane, ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro. Mu izina rya Yesu duhamagaye Imana Data wa twese. Elela zondista eno ya zodreta ya zobrere shanosta imando. Turakwinginze Uwiteka Imana ikomeye cyane, uha umugisha buri muntu wese uduteza amatwi, uha umugisha buri muntu wese uzatwumva
mu izina rya Yesu Kristo. Buri muntu wese uzatwumva data umugirire neza, kandi irari ryiwe ribe iryo guhazwa nawe. Hallelujah. Turagushimye Yesu Mwami Imana, ubane natwe muri iki kiganiro cy'ivugabutumwa. Izina ryawe nishyirwe hejuru data. Turakoze Yesu, amen. Amen. Imbaraga n'amavuta. Murakoze cyane inshuti zacu bene data, ukuntu mumenyereye mubizi neza ko iyo ntangiye ikiganiro cy'ivugabutumwa muzi yuko buri gihe ntangira ndirimba. Naravuze ngo sindi umuhanga, ariko Yesu agenda abana natwe uko bwije n'uko bukeye. Imana ishimwe. Haleluya. Umpakanya Yesu nze nkwegere, kuko naniriwe muri iyi si, ndetse no mu gihe cy'intambara, ntabwo Mwami ujya umpa amahoro. Umpakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi, icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Umpakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi, icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Umpakanya Yesu nze nkwegere, mu bingerageza n'amakuba, ni wowe buhungiro nizeye, mu gihe cy'akaga muri iyi si. Umpakanya Yesu nze nkwegere, kuko umwijima ukabije mu isi, icyo nkeneye ni ukukwegera, kugira ngo numve ijambo ryawe. Umpakanya Yesu nze nkwegere, kuko wanyikorereye ibyaha, ndumva nshaka kukubwira byose, kuko Mwami nizeye kunyumva. Umpakanya Yesu lelazo distere biniwe izotaya sinonema, lokede staya mando si dontregre. Ndumva nshaka kukubwira byose, kuko Mwami nizeye kunyumva. Umpakanya Yesu nze nkwegere, kuko wanyikorereye ibyaha, ndumva nshaka kukubwira byose, kuko Mwami nizeye kunyumva. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mana ishimwe cyane. Mana ihabwe cyubahiro. Muririmbyi w'102 aravuga ngo umpakanya. Yes. Njyewe enestida yizola bini stita ya sirema, umpakanya Yesu nje nkwegera. Mana ishimwe cyane. Umpakanya njyewe nkwegere. Mana ishimwe. Uyu muririmbyi yumvaga akeneye umwanya wo kugirana ubumwe n'Imana. Yumvaga akeneye communication imuhuza n'Imana data wa twese. Imana ishimwe cyane. Arangije agira icyifuzo avuga ngo umpakanya Yesu nze nkwegera.
nshuti yanjye mwene data, wa mugabo we, wa musore we, wa mubyeyi we, wa mukobwa we, ugira icyifuzo kivuga ngo nkeneye umwanya wo kwegera Imana. Iyo umuntu yegereye Imana ibana nawe, iyo umuntu yegereye Imana iramurwanirira, iyo umuntu yegereye Imana iramurengera. Niyo mpamvu uyu muririmbyi avuga ngo umpakanya kugira ngo nkwegere. Urabona ibintu byinshi bikubuza gusenga, urahura n'ubunyerezi bwinshi bukubuza gusenga, bubuza kwegera Imana, ibibazo ugenda unyuramo, ibigeragezo bigiye bitandukanye, ariko ugira icyifuzo. Elila widosta ebone wiyesite etayasire, ugira icyifuzo kivuga ngo nkeneye kwegera Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nshuti zacu bene data, reka mbagezeho mesaje Imana Data twese yampaye kugira ngo mube maso, wumve ko ukwiye kuba maso, wumve ko ukwiye kwegera Imana, wumve ko Imana igukeneye muri ibi bihe bimeze gutya. Muri ibi bihe bimeze gutyo ukwiye kwegera Imana. Nkunda kubwira abantu ni ibihe misi y'umugoroba ukwiye gusenga, ukwiye kwegera Imana, kandi gusenga Imana bireba buri muntu wese. Gusenga ni itegeko ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndeka nkubwire ngo ukwiye kwegera Imana, ukwiye kubana n'Imana mu byo utekereza byose, mu mikorere yawe, ibyo ukora n'ibyo uvuga, ukwiye kwegera Imana. Nshuti yanjye mwene data, Imana yarambwiye ngo nze mbabwire ngo nimube maso kandi musenge, mwegere ibihe byo gusenga. Imana irambwira ngo ninde wababujije ko kera ngo mwasengaga mukagira ibihe byo gusenga no kwegera Imana, mukiyiriza mukagira iminsi 2 cyangwa iminsi 3 mugasenga, Imana ikabana namwe, ngo ninde wababujije gusenga? Elelezo distaya bini we yasire mando elatakedo zeinema tokede sire mando. Imana irambwira ngo nimbabwire ngo nimwongere mwegere Imana, nimwongere mugire ibihe byo gusenga, kandi musenge mwitandukanyije n'icyaha n'igisa n'icyaha icyo ari cyo cyose. Niko Data wo mu ijuru yambwiye asenge, yongere agere ibihe byo gusenga, wongere wiyiri. Ubu ngubu habayeho ikintu, ntabwo abantu bagisenga biyirije ubusa, kandi imbere Imana itaragutabara wasengaga wiyirije ubusa, ugasanga wamaze n'icyumweru uri mu masengesho wiyirije ubusa. Ariko ubu ngubu wabonye imodoka, ubu ngubu wabonye botike runaka, wabonye imangazine runaka, warashubijwe, waradamaraye, ntabwo ukibuka ko gusenga bibaho. Imana yambwiye ngo ninze nongere mbibutse, mbabwire ngo mwongere mugire ibihe byo kubana n'Imana. Niko Imana yambwiye ngo abariko nkubwira wa mugabo we, wa musore we. Imana yambwiye ngo ibisubizo yaguhaye ntabwo ari ibyo kukugusha, ahubwo byari bikwiye yuko ukwiye kwiyongeramo imbaraga y'ubutwari bwo gushaka Imana, ukongera ukagirana ubumwe n'Imana. Imana yajyaga ivugana nawe mu bicuku bya nijoro, ariko ubu ngubu Imana yarakubuze kuko nta bihe ukiyihereza. Imana yarambwiye ngo nimwongere ibihe byo gusenga, ngo kandi musenge mwiyirije ubusa, kuko gusenga wiyirije ubusa byica abadayimoni benshi. Niyo mpamvu rero Satani yabatwaye ikintu cy'ingenzi kugira ngo mwe kugira ibyo bihe mwagiraga. Imana ibantumyeho ari abari muri iki gihugu cy'u Rwanda, ubwo butumwa muri kubwumva. Imana yambwiye ngo nimbabwire ngo nimwongere musenge, mwengere Imana, kandi mujye musenga mwiyirije ubusa. Noneho no kuba diaspora, Imana irambwira ngo yabagiriye neza, ariko ntimugifata n'isaha n'imwe. Imana irambwira ngo niyo mugiye kuryama ntimukibuka no kuvuga Data wa twese. Imana irambwira ngo nimwongere ibihe byo gusenga, kandi mujye musenga mwiyirije ubusa. Niko Imana yavuganye nanjye ngaba ariko mbabwira. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cya Yeremiya. Udufashe tufatikanye. Yeremiya igice cya 40
umurongo waho wa 4. Yeremiya igice cya 40. Yego. Umurongo waho wa 4. Yego. Reka dusome mu izina rya Yesu. Noneho rero uyu munsi ndakubohora ngo kureho iminyururu. Yego. Iri ku maboko yawe. Yego. Nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende. Haleluya. Ndakugirira neza. Asante. Ariko nudashaka ko tujyanayo urorere. Haleluya. Dore igihugu cyose kiri imbere yawe. Yego. Aho ubona hakuboneye. Yego. Aba ariho ujya. Yego. Dukomeze. Rekeraho ngaho. Amen. Yeremiya igice cya 40 umurongo wa 4 haravuga ngo noneho uyu munsi ndakubohora ngo kureho iminyururu ikuri ku maboko cyangwa se iminyururu ikuriho, ngo nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende, nzagendana nawe kandi nzabana nawe, nzakugirira neza. Ijambo riravuga ngo dore igihugu cyose kiri imbere yawe. Mana ishimwe cyane. Elela zita iwiribo shanote dostaya sire mando. Imana ishimwe cyane. Iri jambo ritangiye rivuga Yeremiya, ariko ntabwo ari Yeremiya urimo urabwirwa uyu munsi. Uyu munsi nkuzaniye ubuhanuzi wa mubyeyi we, na wa mugabo we, wa musore we, wa mukobwa we. Uwiteka aragukeneye. Uwiteka aragukeneye. Uwiteka ashaka yuko ubana nawe. Uwiteka akeneye yuko ugirana ubumwe nawe, ukagirana communication nawe, akongera akakubona aho yajyaga kubona kera. Ubu ngubu ntabwo akiri kukubona. Nawe urabizi ibintu byatumye wimura Imana mu mutima wawe. Ubizi. Tayi wiri bonesti etaya sire notege dia zonema elakide saigere notaya mando. Nawe ubwawe uzi ikintu cyatumye wimura Imana mu mutima wawe. Wa mubyeyi we uzi ikintu cyatumye wimura Imana mu mutima wawe. Ariko noneho nkuzaniye iri jambo, nkuzaniye ubuhanuzi. Imana Data twese mwiza iri gugushaka yuko uva mu bintu wari urimo akajugane umazemo iminsi, urusaku umazemo iminsi, amatiku umazemo iminsi. Imana irakukubwira ati ngwino ndagukeneye, nshaka kugendana nawe, nshaka kubana nawe. Ariko wowe ubwawe urabigiramo uruhare. Wowe ubwawe urabigiramo uruhare. Ntabwo ari itegeko. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ari itegeko ryo kuza gusenga, ahubwo wowe ubigiremo uruhare, ushake igihe cyo gusenga. Reka mbabwire inshuti yanjye bene data, gusenga wowe ubwawe niwo ugira umwete wo gusenga kandi ukabigiramo uruhare. Kandi gusenga ntabwo iyi si, iyo urebye iyi si uko imeze n'ubuzima ibi byo idusaba, ntabwo iyi si iduha agahenge. Ntabwo iduha agahenge ko gusenga. Twebwe ubwacu ni twebwe dushaka uwo mwanya, ni twebwe tugira ibyo ducika. Nshuti yanjye mwene data, gira ibintu ucika muri iyi minsi, gira ibintu ucika muri aya masaha. Wongere wegere Imana, wongere wegere Imana, ubane n'Imana. Imana ibwira Yeremiya ngo nushaka ko tujyana i Babuloni, dore ngiye kiriya igihugu kiri imbere yawe. Nubishaka ko tujyana turagendana kandi nzakugirira neza. Imana ishimwe cyane. Wa mubyeyi we, Uwiteka ari kukubwira ngo nubishaka, nugira ibintu ucika, nugira amagambo ucika, nugira amatiku ucika. Taya wiri bonestaya enoti desaya greremo shatayi dostayi nima dosikire bonestaya. Nugira ibintu ucika wa mukobwa we, nugira ibintu ucika wa musore we. Uwiteka arabana nawe, Uwiteka arakurengera, Uwiteka arakurwanirira. Uwiteka icyo ashaka nuko wowe ubwawe utera intambwe, nuko utera intambwe ukegera Imana, ukabana nayo, ukareba icyo Imana iri kugushakaho. Umaze iminsi uri kure y'Imana,
maze iminsi uri mu bintu byinshi bigiye bitandukanye ariko ibyo bintu bidahesha Imana icyubahiro. Ndagira nkubwire ngo niwongere wegere Imana, niwongere ubane n'Imana, kandi gusenga kwawe usenge wiyejeje, usenge witunganyije, kubera yuko Uwiteka ari kumwe n'abantu bari maso. Abantu basinziriye, abantu batari maso, abo ngabo ntabwo Uwiteka ari kumwe nabo. Niyo mpamvu rero ijambo rikugezeho rikubwira ngo niwegere Uwiteka, nushaka ko mujyana muragendana. Dore ngikiriya igihugu kiri imbere yawe. Icyo gihugu yavugaga ni ikihe? Ni igihugu cy'amasezerano. Nshuti yanjye mwene data, iki gihugu cy'amasezerano ukwiye kongera kwegera Imana, ukareba uburyo umaze iminsi ugenda, ukareba uburyo wateye Imana umugongo, noneho ukagarukiraho. Nugarukiraho ngaho Uwiteka nawe arabana nawe, nugarukiraho ngaho Uwiteka arakurwanirira. Uwiteka afite umugambi wo kukugirira neza. Reka nkubwire nshuti yanjye mwene data, muri uku gusenga kujya kurema ibintu bitari kuzaba ku buzima bwawe. Mana ishimwe, haleluya. Gusenga kujya kurema ibintu byiza ku buzima bwawe bitari kuzaba ku buzima bwawe. Mana ishimwe cyane. Gusenga niko kubasha gukura umuntu muri karande z'imiryango tuvukamo. Niyo mpamvu ukwiye kwegera Imana, niyo mpamvu ukwiye gusengesha umwuka iteka, kuko nusenga Imana nibwo izakwegera. Nusenga Imana nayo ibwayo iri mu ijuru izavuga ati dore nguyu umwana wanjye, ndabona hariya mu isi hari ikintu yitandukanyije nacyo kugira ngo anyegere. Imana niguha umugisha nshuti yanjye mwene data, kandi ubikora ubikunze, kuko gusenga uzabigiriramo umugisha. Gusenga bizakubeshaho, gusenga bizabana nawe. Gusenga n'urufunguzo, gusenga n'urufunguzo rujya rukingura aho imiryango itari kuzakingura. Gusenga n'urufunguzo rujya rukingura aho amashuri atakingura. Gusenga n'ubuzima, gusenga n'ubuzima nshuti yanjye mwene data. Gusenga ni pasiporo y'umukristo. Imana niguha umugisha nshuti yanjye mwene data. Ukwiye kubana n'Imana, ukwiye kongera ibihe byo gusenga kugira ngo Uwiteka akomeze abane nawe. Uwiteka akomeza kurwanirire, Uwiteka akomeza kugirire neza nshuti zacu bene data. Ndagira ngo mbabwire ngo niwegere Uwiteka, nubana n'Imana, nibwo Imana nawe izabana nawe. Ngiye gusengera uyu muntu umaze igihe kinini yaracitse intege, wari umaze igihe kinini wumva amajwi agutandukanya n'Imana, ariko reka nkubwire ngo niwumvira isengesho ugarukira aho ngaho kugira ngo Uwiteka nawe azabane nawe. Ndasengera n'undi muntu umaze igihe kinini arwaye uburwayi bugiye butandukanye, kugira ngo Uwiteka agukure kuri icyo gisuzuguriro cy'uburwayi umazeho igihe kinini. Uwiteka Mana nziza, Mana ifite ubutware, Mana ifite ubushobozi, uri Imana yimura imisozi itabizi, wimura imisozi itabimenyeshejwe, ukayimura n'uburakari. Muri aya masaha turaguhamagaye, muri aya masaha turakwinginze, mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga, mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware n'ubushobozi. Uwiteka Nyiringabo Imana, turakwinginze cyane, rengera Mwami Imana abantu bawe mu izina rya Yesu Kristo. Hari abantu bacitse intege, hari abantu bari bananiwe, niwongere ubahereza imbaraga. Uwiteka Nyagora ku ngoma, mbere bagiraga ibihe byo gusenga bakiyiriza ubusa bakabana nawe, ariko bacitse intege, barananiwe. Ngwino ubambike imbaraga, ngwino wambike imbaraga
abagabo bacitse intege mu izina rya Yesu Kristo turakwingize cyane bagiranaga ubumwe nawe Uwiteka mwami Imana aho uri mu ijuru ukishima ukanezerwa ariko data wa twese bahuye n'ibibaca intege ndakwingize cyane kugira ngo ubambike imbaraga nubashoboze mu izina rya Yesu ushoboza ababyeyi bacitse intege mu izina rya Yesu Kristo bahuye n'amajwi ya paruwoni Uwiteka mwami Imana bituma banamuka bituma bava mu byizerwa Pereziri boniweya shando tristaya wirigrere todestaya sido peneweya shalari widizora binestaya Uwiteka nyiringabo Imana ngwino ubane nabo ngwino ubarwanirire ngwino ubarengere ngwino ubatsindishirize mu izina rya Yesu dufashe miri mbaraga zose zabananije myuka y'abadayimoni katika jina la Yesu myuka y'abarozi myuka y'ikuzimu turayinanije duhamagaye ubwami bw'Imana kugira ngo butegeke ubwami bw'Imana ufate miri ibyishira hejuru ku bwoko bwawe ku ntama zawe icyubahiro ni icyawe hari abasore basengaga ukishima ukanezerwa ariko abo ngabo bacitse intege abo ntibagisenga ndakwinginze Yesu ngaho begere Kristo ngaho barwanirire bambike imbaraga nubashoboze mu izina rya Yesu ndakwinginze cyane uri Imana ifite ubutware uri Imana ifite ubushobozi uri Imana idahinduka icyubahiro ni icyawe mweretse mwami Imana abakobwa nabo bacitse intege niwongere data wa twese ubafata ukuboko ubakomeze kuko uri Imana ishobora byose uri Imana y'amasezerano uri Imana idahinduka uri Imana yo kwizerwa uko wahozeho kera n'uyu munsi wa none ni kuri Uwiteka nyiringabo Imana turagushimye kuko uri ku ngoma turagushimye yuko udahinduka turagushimye data wa twese kuko uhaye umugisha abantu bose bazadukurikirana kandi data wa twese mwiza ukaba ukijije indwara zigiye zitandukanye kuba kwiringiye izina ryawe nirihabwa icyubahiro turagushimye kuko uri umwami w'amahoro turagushimye kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe Uwiteka nyaguhora ku ngoma urakoze amen amen nshuti zacu bene data mwadusanga no ku yindi cano yitwa Abefeso TV karindwi aho ngaho mwahadusanga ni ijambo ry'Imana dutambutsaho aho ngaho mwahadusanga mujye mudushayaringa hirya no hino kugira ngo ijambo ry'Imana rigere hirya no hino Imana yo mu ijuru ibaha umugisha cyane yego urakoze cyane Samuel banyarukiye kuri Abefeso karindwi TV bakore subscribe kandi bagushyikire nta kiriyo uretse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bubohora nimba ushaka kumva ijambo ry'Imana gifite umwimerere kandi ikijwe n'umwuka wera gana ku Abefeso TV karindwi uhakurikire ukore subscribe like na share na comment kugira ngo washyigikire kandi Imana iraguha umugisha ariko kandi igihe utaragerayo ushobora no kwifuza yuko musengana cyangwa ufite n'ikifiti ushaka kumuganiraho reka tumusabe noneho atangana nimero ya telefone mbere ya telefone nangize ngo tuza kwishyira kuri screen ndayishyiraho naho nta kibazo abantu bose mbashaka gukoresha okay nomero ya telefone ni 07 2 ni 07 2 50 70 4 07 2 50 70 54 amazina ni Harerimana Samuel. Yes, Samuel Imana igumugisha reka tuvuge ngo imbaraga n'amavuta ntibikakoreho iminsi yose kandi ubwo ugiye udusuhuriza nabera bose mu izina rya Yesu. Haleluya haleluya. Reka tugushimire wari duteze amatwi muri kano kanya ikiganiro cyacu kivuga ubutumwa cy'uyu munsi tugisubikiye ahanga ntago dushoje tuzakomeza ko turacyari mu isi nimba Imana ikitwemeye ko tukibacumbika tuzakomeza tubagezeho ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Urakoze cyane kuba natwe urakoze cyane kudukurikira ibiganiro byacu cyo kumusaba nakagaruka ciao ciao. Asante sana.